yarambwiye ngo Imana irashaka ibintu bitatu ku muntu. Idukeneye twabaye abishaka, ikadukenera turimo turakora icyo ishaka, ikadukenera dufite nanone ibyo ishaka bitatu. Imana idushaka turi mu ishusho idushakamo. Iyi bavuye kuvuga niyo nahoze mbwiriza kwa gatatu ngo bagire ubwenge, hanyuma ngo barusheho kugira ishusho isa n'iyi yabaremye. Niwo mugambi w'Imana ngo buri muntu wese abe afite ishusho isa n'iyi yamuremye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri cyo twarakiganiriye. Icya kabiri ni ukubaho ngo uwo muntu akore ibisa n'iby'Imana ishaka. Hanyuma natekereje kubabwira umurimo wa muntu. Umurimo wa muntu Imana ishaka ko akora, nsanga ntabwo bishoboka ko umuntu yakumva umurimo wa muntu tutarumva umurimo wa Yesu. Ndabanza mbabwira umurimo wa Yesu. Ndababwira umurimo wa Yesu, kuko ntibyagukundira ngo wumve umurimo wawe utarumva umurimo wa Mana. Iyo umuntu amaze kumva umurimo wa Yesu Kristo yakoze, nibwo azabasha kumva umurimo we agomba gukorera Yesu Kristo. Kambabwira ibi bintu bibiri. Yesu amaze kuza ngo akore umurimo we, yasize ibice bibiri by'abantu. Igice cya mbere cy'abantu ni abantu babonye Yesu amaze gukora umurimo yakoze, baricara bahinduka abashomeri. Aribo dufite bagwiriye muri iki gihe, barimo baratubwira ngo Yesu yarabikoze byararangiye, bakicara babaye abashomeri. Umurimo wa Yesu wabasize ari abashomeri. Bajya bavuga ngo ubwo Yesu yakoze twebwe ntacu tugomba gukora, turi abashomeri turicaye, Yesu yarakoze. Icyo ni igice kimwe cy'abantu. Igice cya kabiri cy'abantu ni abamaze kujya muri Yesu. Yesu amaze gukora umurimo baremera bajya muri Yesu Kristo ngo bageremwo basanga akazi. Ubu ni abakozi. Ndabisubiramo. Hari umuntu urimo kumva? Twavuga ngo ame. Twavuga tuzamuye ibiganza. Tuvuge cyane ngo haleluya. Zimwe mu ngorane dufite muri iki gihe, baririmbye indirimbo nari nayanditse, indirimbo nkunda cyane ivuga ngo ni lazima nimutumikie mokozi bwana wangu, nisipoi kazi yake siku moja nitadaiwa, mavuno mengi yameivya, watenda kazi ni wachache, lazima nimutumikie. Nukubera iki akazi ari kenshi ariko abagakora ari bike? Nukubera iki? Kubera iki Imana irimo iravuga ngo ibisarurwa birahari, hari abantu bagomba kujya gusa, ariko ikibazo ni abasaruzi? Kubera iyihe mpamvu? Kubera iki? Kubera iki? Byavuye kuki? Ndimo navuga ngo abantu Yesu yarakoze ntabwo dukora kugira ngo duhabwe Yesu, ahubwo Yesu yarakoze aratubona. Yego, ntabwo ibyo dukora ari ibyo dukora kugira ngo dukunde tubone Yesu. Oya, ahubwo iyo umuntu ageze muri Yesu azasanga mwakazi. Come on, kambisubiremo. Imirimo dukora si iyo kugira ngo iduhe Yesu, ahubwo imirimo dukora ni iyo dukora twasanze tumaze kugera muri we, kuko umurimo ni we wawukoze. We ni wowe wakoze umurimo. Umurimo utugeza muri we, tugeze muri we. Ni bande babaye abashomeri bageze muri Yesu? Ninde wabaye umushomeri amaze kugera muri Yesu? Ariko ubutumwa bw'iki gihe buragoye. Bagize neza mureke mbabwire ikibazo cy'ubutumwa bufunguye bahoze batubwira. Ni ubutumwa batubwiye ngo tugere muri Yesu Kristo, baratubwira ngo icara kongoma icara. Nta kibazo wamaze kugera muri Kristo, none igisigaye wicare. Yesu yarabirangije. Konfi, Yesu yarabirangije. Donc nta kazi nabonye maze kugera muri Yesu. Yesu yarakoze. Ubwo ni ubutumwa bufunguye. Abatera nkunga ba shitani tuvuge ngo amen. Tuzamure ibiganza tuvuge ngo haleluya. Abatera nkunga ba shitani ndabivuga, nababuza abantu gukomeza umurimo wa Kristo.
ugeze muri Yesu ntiwasanga makazi uyu munsi bakakubwira ubutumwa bukubwira ngo Yesu kumugeramo n'ukugeramo kaba umushome mbabwire ama bishop turaziranye cyane iyo barimo kumbwira ngewe ngo nzagume mu bya Yesu sinzi ukuntu nzamvuga biza sinzi ngewe navukuye mwihuduma eh ngewe navukuye mwihuduma mama yamjari mwihuduma mu cumba c'amasengesho banye huduma na amasengesho y'icyumweru cyangwa nimo navuki ngo amare banyita huduma nuko sinzi ahandi hantu nzokwepera taho eh bantanze nkivuka bampereza imana nkivuka gutya bampereza imana none ubu dufite ingorane z'abantu ingorane z'abantu barimo baratubwira ngo nababwiye ngo abante kimwe cyampagurukije iminsi yose nahagurutse nazaga mbasiga nkava mu ishuri nkagenda n'umunsi nasomye icyanditswe cyanditse muri Yohana kivuga ngo ko data yantumye mu isi ngo nange niko mbatumye umunsi nsoma ico canditswe naraye ndasinziriye mara imyaka myinshi ndaramfukamye hari abantu bazaga gusenga bagasanga ndimo ndavuga ngo mana Pakistan mana Afghanistan mana Sudan mana Somalia umushomeri utagira akazi bakavuga ngo you guy you are not serious ntabwo ukomeye mu mutwe eh ntabwo ukomeye mu mutwe numunsi nari maze kumenya ko uyu muntu ageze muri Kristo Yesu azasanga umurimo ibyo kandi tuzatubikomera amashe tubireke umunsi nagezemo sanga muri Kristo iyo umuntu amaze gukizwa ntabwo azahinduka umushomeri iyo umuntu amaze kwakira Kristo aza kubwira ngo komeza wa murimo narindimo ariko ubutumwa bw'iki gihe burimo buratubwira ngo oya ubwo waje muri Kristo yarabirangije wicara umushomeri mavuno mengi yameivya lakini watenda kazi ni wachache. Twinginge nyiribisarurwa kugira ngo yohereze abasaruzi. Iyo ndamunda ngo tubwire abantu imbaraga za Yesu. Yesu nagera mu muntu. Sinzi niba ari hano nahoze mbabwira ubushize iyo Yesu yageze mu muntu dufite ubutumwa muri iki gihe bufite contradiction. Yesu ntabwo yaje gukuraho amategeko, yaje kutuzanira application ituma dushobora gukubaha amategeko. Yes, come on, kamisubiremo. Ntabwo Yesu yaje gukuraho amategeko arizo ngorane z'ubutumwa bufunguye turimo turarwana nabwo ngo amategeko ntabwo Yesu yaje kuyakuraho. Yesu yaje kutuzanira application itworohereza kuyubaha. Aratubwira ngo umuntu nankunda azitondera amategeko yanjye kuko byari byarananiranye kwitondera amategeko, ariko arababwira muri Yohana ngo umuntu nankunda nibwo azabasha yatuzaniye application yitwa urukundo, kuko settinga muri telefone ugashyiramo aka application kitwa urukundo. Noneho ibyari byarakunaniye wakirika muri ka application bigakunda. Hari bitari byarakunze kuko iyo application nayo wagiraga. Yesu ngoze aratubwira ngo noneho nabazaniye application izatuma mushobora ibyo mutari mwarashojwe n'amategeko. Mwari mwarananiwe amategeko kubwa intege nke zanyu z'imibiri zakavukire yanyu ntabwo bikunda kugira ngo muyubahe. None nabazaniye application nziza izabashobora kugira ngo muyubahe. Iyo application yitwa urukundo. Nimunkunda muzabasha kwitondera amategeko yanyu. Ntabwo naje kuyari muvinga ariko nabazaniye application izabashoboza kugira ngo muyubahe, kandi iyo application yitwa urukundo. Nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Ubushize nahoze mbabwira iyo muri Sudani nageza mbwira indaya nkababwira ngo akambwira ngo customer nakuya indaya umukiriya araje nkamubwira ngo genda uje kwakira umukiriya nuva yugaruke hano tuvugane genda wakira umukiriya. So waje kugura inyanya ko murumva uwo mukiriya urasanga nicaye ngutegereje. Uzi ico ntarwanaga naco? Ntabwo turwana n'icaha, turwana n'uko imbuto Yesu yika mu muntu. Kuko njyewe nicyo nzandwana naco, kuko iyi mbuto yageze mu muntu umudamu watwise ntuzi umubwira ngo kundi inyama cyangwa uzange
iyo umudamu yatwise ntawuzi umubwira ngo akunda inyama. Ubushize nagiye i Burundi, umugore umwe hano duturanye hefa ahangaha atwita arambwira ngo wokora ikosa ukaje i Burundi ukagaruka utanzaniye ibumba, ntutahe hano ibumba igitaka kibu. Utekereze igitaka kivuye i Burundi kubera iyihe mpamvu imbuto yamugezemo iramutegeka icyo akunda. Mureke tuzamure ibiganza tuvuge ngo amen. Ndagira ngo mbabwire Yesu nagera muri wowe afite ibyo azagukundisha n'ibyo azokwangisha. Yego, nimba tuzigera mu muntu nimundeke ndirimbe nahuye na Mesiya kandi guhura n'uwo Mesiya sibisanzwe. Uwahuye nawe ahinduka musha. Birashoboka ko atari Mesiya twahuye. Mesiya utaragize ibyo akwangisha ngo agire ibindi agukundisha sinzi. Kuko ntibyari ngombwa ngo tubabwire ngo mwange icyaha. Byari ngombwa ngo tubabwire ngo mukunde Yesu. Kuko nimumara gukunda Yesu, iyo ageze mu muntu aza kugira ngo ibibi byange uruware upfa, apana nta mbaraga zawushizemo. Uwakugezemo niwe ukwangisha. Uwakugezemo umuntu wakundaga inyama cyane, yamara gutwita akicaza abana n'umugabo akababwira ngo dès aujourd'hui, kuva uyu munsi inyama hehe muri iyi nzu. Sinzongere kumva umunuko w'inyama hehe. Yesu twakiriye, reka nkomeze ibyo ndi kuvuga. Turacyari kumwe ariko twozamura amaboko tuvuge cyane ngo haleluya. Ngiye kubabwira umurimo wa Yesu. Nimara ikindi gihe nigikunda ngahagarara hano, ntabwo mfata umwanya muremure, nzababwira umurimo wacu. Kuko biragoye kubabwira umurimo wa muntu tutarumva umurimo wa Yesu. Yesu niki yakoze, umurimo we ni wo wadushingirije umurimo wa Yesu. Yohana ngo ajye kumubona, nari musoma mu gitabo cya Yohana igice cya mbere cya Yohana. Yohana yaramubonye arimo aramwereka mu gice cya mbere kugera ku murongo wa 29 w'igice cya mbere. Yohana yamwise amazina umunani. Dore izina rya mbere Yohana yamwise, yaravuze ngo mbere na mbere hariho Jambo. Niryo zina yamwise rya mbere, amwita Jambo. Kubera iki Yohana yamwise Jambo? Kwari ukugira ngo duhindure ibyo tuvuga, tutabivuga mu mazina yacu, tubivuge mu izina rya Jambo, kugira ngo bihinduke ijambo Imana ibasha kumva. Ndabisubiraho, ntabwo bizakunda ko ibyo muvuga bizahinduka ijambo imbere y'Imana. Bizahinduka ijambo gusa umunsi mwabivuze mu izina rya Jambo. Come on. Niyo mpamvu yaravuze, aravuga ngo mbere na mbere hariho Jambo. Yesu ngo ajye kuvuga, aravuga ngo ibyo musaba byose ngo mubisabe mu izina ry'uwo Jambo, kugira ngo bigende gute? Bizahinduka ijambo ryumvwa n'Imana umunsi mwabisivuze mu izina rya Jambo. Yamwise Jambo. Mbere na mbere hariho Jambo. Jambo uwo yahoranye n'Imana. Aha amwita irya kabiri, aravuga ngo kandi Jambo uwo ni Imana. Kubera iki yamuvuze ko ari Imana? Dore ubutumwa dufite ni ubutubwira ngo ni umuhanuzi, ngo ni intumwa. Ntabwo Yohana yamweretswe nk'umuhanuzi, yamweretswe nk'Imana. Uwo Jambo ni Imana. Cya kabiri, izina rya gatatu, yamwise ubugingo. Ndabikunda cyane. Aravuga ngo, Yohana yaranditse aravuga ngo ufite uwo mwana ni ufite ubugingo. Kubera iki? Niwe bugingo. Ufite uwo mwana ni ufite ubugingo, kuko niwe bugingo. Niwe uwo mwana umufite, ni ufite ubugingo. Ufite uwo mwana, izina rye muri we harimo ubugingo. Kandi ubwo bugingo cya kane bwari umuco.
zina rya kane ubwo bugingo bwari umuco ni jambo jambo imana jambo ubugingo jambo umuco kandi uwo muco ngo waviriye mu bantu uzi impamvu n'ukwari kugira ngo abazamwizera ngo badakomeza kugendera mu mwishima munyemere tuzamura amaboko twese tuvuga cyane ngo haleluya iyo ndibo ndavuga Yesu era Yesu umutambyi muku la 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 ni nawe iyo ndimo ndavuga Yesu jambo w'Imana jambo Imana jambo ubugingo jambo nigeze kwicara soma bibilia ngerageza gukora amazina dusangiye na Yesu pale no propre mele no come amazina dusangiye na Yesu izina yitwa umucyo ni izina dusangiye Yesu arababwira ngo ngewe nijye muco w'isi ari agihamagara abigishwa be yabise ngo numuco niryo zina tujya dusangira kandi impamvu turisangira nukugira ngo dukomeze umurimo usanuwe yego impamvu Yesu yiyitaga amazina akongera akayatwita nuko we have the same mission nuko dufite akazi kamwe kugira ngo muri Yohana 17 Yohana 17 ndayikunda cyane diskuru ya nyuma ya Yesu ni sengesho ya senze rya nyuma nyuma ya Yohana 17 ntizongera kubona Yesu arimo kuvuga ni naho niho yarangirije nta Yesu wongeye kuvuga nyuma ya Yohana 17 niho yasenze isengesho arimo arasengera abigishwa be ubwo nibwo bugingo buhoraho kuba kumenya wowe mana bakamenya no watumye Yesu Kristo c'est ça la vie nibwo bugingo buhoraho kuba kumenya wowe mana bakamenya no watu ngo arangize avuga ijambo rimwe nkunda cyane ijambo yasubiye mu inshuro zitatu arimo arababwira ngo mu bumwe arongera arababwira ngo mu bumwe arongera arababwira ngo mu bumwe hanyuma arababwira ngo ubwiza wampaye ku murongo wa 22 ngo ubwiza wampaye ngo nabwo ndabubahaye impamvu mbahaye ubwiza wampaye ni ukugira ngo bakomeze umurimo nari mfite ntabwo Yesu yigeze asubiranamo ubwiza yakuye mu ijuru yamanukanye ubwiza bw'ubumana bukomeza ngo arangize abwira abigishwa arimo arabasengera abwira data arababwira ngo njyewe simvuye njyewe mvuye mu isi ariko bo ngo baracayirimo ubarindire muri iyi isi arababwira ngo bwa bwiza wampaye ngo nanjye ndabubahaye ariko kugira ngo bagire gute kugira ngo bakomeze umurimo nari mfite ni nukubereke nukubereke mwemuretse nukubereke umurimo wa Yesu wari uwo kugira ngo duhereze umurimo zina rya gatanu Yohana yabonye zina rya gatanu yamubonye aravuga ngo ni Kristo w'Imana izina Kristo riva mu Kigiriki mu Kigiriki barisoma ngo ni Christos rivuga ngo ni uwasizwe the anointed uwasizwe Kristo yamweretswe amubona ari uwasizwe Kristo ngo amubone bwa gatandatu amubona ari uwiteka niryo zina yamwise aravuga ngo ni uwiteka ndimo ndasoma bibiliya ngo some sanga uwiteka bisobanura ngo umuntu ufite imbaraga n'ubushobozi ngo hejuru y'abandi bantu izina uwiteka nico risobanura ni umuntu ufite imbaraga n'ubushobozi ufite power and authority hejuru y'abandi bantu nico bivuga uwiteka Yohana ngo mubone impamvu ndimo ndababwira ibi ngibi nza nkunda ngo mvuge Yesu ico yari cyo ataraza kuba mwene muntu noneho tumurebe mu shusho y'ico yabaye camuzanye ariko hariya yari iki yaje gukora iki hano Yohana amwereka ari uwiteka wari ufite imbaraga hejuru y'izindi mbaraga yari afite imbaraga hejuru y'abandi bantu ngo ajya kumubona bwa gatandatu amubona bwa karindwi amubona ari umwana w'intama munsi yarimo amubatiza aravuga ngo nguyu umwana w'intama w'Imana ngo waje gukuraho ibyaha by'abari mu isi turabigarukaho mwanya muto yansigaje
icamuzanye izina rya munani yamubonye yamubonye ari umuremyi ngo yaje ari umuremyi ngo yaremye isi ngo yaremye isi ngo ndetse niwe wayiremye niko birivuga ngo yaremye isi ariko ngo niwe wayiremye muremyi w'isi niwe waje yaje kubiki yaje gukora iki yaje gukora iki umurimo wamuzanye nkunda baririmbyi baza baririmba ngo icamuzanye ngo ntiyagitaye mu nzira ngo aramanuka aramanuka niko bajya baririmba ngo arongera aramanuka ariko ngo icamuzanye ngo ntiyigeze agita mu nzira yaje gukora iki yesu aza yaje gukora iki umurimo we ni uwuhe kuri muntu umujura ntazanywa n'ikindi abandi bambanjirije bose ni abajura abandi bambanjirije bose ni abanyazi ariko we yaraje tuzamure amaboko duha imana icubahiro tuvuge cyane ngo haleluya uwo we yaraje niki camuzanye niki camuzanye nubabwira urutonde rw'ibintu byinshi bibiri yivuga ndababwira umurimo wa mana ku buzima bwanjye kundi wa gatatu naoze mbabwira ndababwira ngo hari igihe tuvanga Yesu muri business zitamuzanye Yesu yazanywe n'iki n'iki cazanye Yesu akazi kamuzanye ni akahe yabonye ko kugumana n'Imana atari ikintu cyo kugundira yemera kwambara ubusa yemera kuba umugaragu yemera kuba umugaragu w'imbata yemera gupfa yemera gupfurufurwa agashinyaguro yemera kubambwa ku musaraba niki yahoze ashaka iki yahoze ashaka iki yahoze ashaka iki ari umuririmbyi kunda ndahoze mubabwira ubushize yararirimbye arimo arabaza kristo arabaza ngo uyu mwana w'uruhinja ninde ngo wabyawe n'umukene umwana w'uruhinja ninde ngo wabyawe n'umukene mu ndirimbo zo gushimisha ngo arangize arongera arasubiza wenyine aravuga ngo ni umuremyi w'isi yose ngo n'uyihindutse kuba muto yarabashije uyu mwana ninde ninde uyu nguyu mwana wabyawe n'umukene ninde kugira ngo umwana waremye ijuru n'isi ahinduke muto avukire mu kiraro cinka yaraje ashaka iki yaraje mu yihe misiyo yaraje mu kahe kazi iyo tumaze kumva umurimo wazanye Yesu bizagukundira kumva umurimo wawe ufite gukora muri iki gihe njya nkunda kuvuga aka kantu mu isi ntabwo ari ngombwa ko umuntu apfa ashaje ariko ni ngombwa ko umuntu apfa ashoje kamisubiremo mu isi si ngombwa ko dupfa dushaje ariko ni ngombwa ko dupfa dushoje kamisubiremo ce n'est pas nécessaire k'umuntu yafashaje ariko ni ngombwa ko umuntu yafashoje niki dusoza dufite umurimo ariko ntibidukundira kumva umurimo wacu tutarumva umurimo wa Yesu n'uyu munsi nicyo kibazo dufite abantu impamvu batarimo kumva umurimo wabo nuko tutarumva umurimo wa Yesu ariko iyo umurimo wa Yesu wamaze kugera muri wowe ukumva neza icyo Yesu yakoze wirirwa wirukanga nimuze tubagarure abantu bata satani arahagase abagabo babayeho babavuga butumwa bakomeye ngo bagaze babazwa misiyo yabo ngo bakavuga ngo misiyo yabo ni iyingiyi ngo ni ukuvida kuvida mu kinyarwanda ni iki kuvidura ngo ni ukuvidura kwa satani ngo bakagwiza mu bwami bw'imana iyo bababazaga ngo ni ukubera kurara ugenda amajoro kubera iki kubera kurara ugenda amajoro kubera iki mwavuye i Burundi ni ukugira ngo muvidure mukure kwa satani musahure kwa satani hanyuma ngo bugwize mu bwami bw'imana kazi ni lazima nimutumikie nisipoifanya kazi yake siku moja nitadaiwa niyo ndavugana n'umuntu wicaye hano nkavugana n'umuntu wicaye ahantu mu wawe cyangwa sinzi ahuri n'abandi badukurikiye dufite akazi umuntu yageze muri Kristo Yesu ajya asanga amakazi tunge ntitwabaho ubuzima buhora bubwira Imana gusa ngo Mana dukorere Mana dukorere Mana dukorere
mu buryo bw'umwuka ibyo babyita immaturité spirituelle ndabisubiramo immaturité spirituelle niho ribwira papa ngo mpa niyo iyo ni immaturité niki nubwana bwo mu mwuka abana bo mu mwuka bahora babwira imana ngo mpa mana wampaye mana wampaye mana wampaye aba nabana bo mu mwuka iyo abantu bamaze gukura mu mwuka baza babaza imana ngo none ngewe niki ngukorera niki nagukorera kambisubiremo iyo umuntu akiri umwana papa uragiye papa wa mukobwa konfi uzanira indege ye tekereza umukobwa konfi karamubwira ngo yagiye ngo amuzanira indege abana bazi ko papa ashoboye byose nibyo nta kibazo iyo abonye papa giye ni papa nka papa bombo nka amonage imyaka mfite ngewe ndacyafite papa na mama ntabwo ngitekereza ngo mbwire papa na mama ngo bampa iyo ngiye kubareba njya ntekereza ngo nikishire papa na mama kuki dutekereza twebwe ko mu mwuka tutatangira gutekereza ico dukorera imana guhora dutekereza imana ko yidukorera immaturité spirituelle ubwana bwo mu mwuka nibwo buhora busaba ariko umuntu amaze kuba macuwa iyo umuntu amaze kuba mukuru mu mwuka azatekereza ico yokorera umubyeyi ese niki nokorera papa ese niki nkeneye gukora mu bwami ese iyo ngeze mu itorero niki nkeneye gukora kubera iki duhora dutekereza ibyo imana idukorera idukorera wewe uracyari umwana wo gusaba bombo abakristo bakuze bazi ko kubihabwa ari umurage kozamura amaboko ba twovuga cyane ngo haleluya mureke twongere ijwi ndatangaza haleluya zibiri gusa nimara nkomeza tuzamura amaboko haleluya amen twongere tuzamura indi ya kabiri tuzamure cyane haleluya amen ntabwo bikunda kwiye umuntu amaze gukura abagitegereje icakorerwa yamaze kumenya ko ibyo mu bwami ari umurage we ajya bazica agomba gukora mu bwami kuko ije kwa data si ibyo gusabwa ndi umurago ibitekerezo by'abakuze imitekerereze y'abakuze si ugusaba mu bwami ahubwo nabaragwa mu bwami bahora bibaza ngo niki nokora niki nokora niki nokora Chambere chazanye Yesu niki murimo we wari umuzanye niki chambere yarashe gukora ubushake bwase nashoshe ndababwira bitatu gusa muri byinshi cyane ndababwira bitatu nimara dusenge dusose yego hanyuma nitujya gusosa turasenga imana tubwira imana ngo menyesha ico ngomba kugukorera ne kuba umushomeri usengera ubugingo bwawe Chazanye Yesu cyambere gikomeye yaraje gukora ubushake bwase Yohana ibice bitandatu murongo wa 38 kuko ntavamwe mu ijuru no gukora ibyo nshaka ahubwo nazanywe no gukora ibyo uwantumye ashaka icanzanye icankuye mu ijuru narinje mu kazi ariko ako kazi kari kanzanye ntabwo ari gukora ibyo nshaka ahubwo no gukora ibyo uwantumye ashaka iyi niyo misiyo ya mbere ya Yesu niki yendaga kutwigisha ijambo rivuga ngo tukiri mwisi ntabwo ari ngombwa hari ijambo bavuze nkunda cyane mu Baroma nkunda cyane nari kuyemo definisiyo yo gukizwa ivuga ngo gukizwa ntabwo ari ukubatuka gukizwa ni ukuva mu bubata ukajya mu bundi bubata uwakijijwe nyabyo yavuye mu bubata ariko ntiyigeze abatuka yagiye yakomereje mu bundi bubata uko mwahaga imibiri yanyu biteye isoni kuba imbata byabyo ngo mumaze kumva ubutumwa bwiza mukakira Kristo ngo muhinduke iziyo mibiri ngo ihinduka kuba imbata zo gukiranuka niyo nza kuramo definisiyo nziza yo gukizwa Paulo yandikira Abaroma arababwira ngo ni from slave to slave ni ukuva mu bubata ukajya mu bundi bubata gukizwa nibyo kandi iyo umuntu ari imbata ntabwo azatekereza ibimunezeza azahora atekereza ngo se data nikashaka ko nkora impamvu Yesu yaje gukora ubushake bwa se
kwari ukugira ngo atubere icyitegererezo mu kudazakora ubushake bwacu. Ayi Imana y'ukuri komeza kunyobora, urancishe mu nzira zo gukora ibyo ushaka. Cyari kizanye Yesu yigeze guhura n'umuntu ngo wari impumyi, hanyuma ngo baramubaza, abigishwa be baramubaza ngo koma Jezi koma jageze gute, n'icyacu uyu nguyu cyangwa n'ababyeyi be? Muri Yohana ibice cyane murongo wa kane arababwira ngo ababyeyi be si n'uyu nguyu, ngo arangize arababwira ngo nkwiye gukora umurimo w'uwantumye, pande umurimo nitumye gukora, nkwiye gukora umurimo w'uwantumye hakiri ku mama. Aravuga ngo dore burije cyane n'igihe umuntu atabasha gukora, ariko nkwiye gukora imirimo y'uwantu. Cazanye Yesu, cazanye Yesu, yaraje gukora umurimo wa se, yaraje gukora ubushake bwa se. Abaheburayo ibice 10 umurongo wa 7 aravuga ngo mpera ko ndavuga ngo dore ndaje data mu muzingo w'igitabo, niko byanditswe kuri njye, ariko ngo nje kugira ngo nkore ibishaka. Cyari kizanye Yesu kwari kugira ngo akore ubushake bwa data. Ica kabiri gikomeye ngiye gusoza, ica kabiri yaraje gukiza abanyabyaha. Munda Paulo yandikiye Timoteyo mu gice cya mbere murongo wa 15 aravuga ngo iri jambo ni ryo kwizerwa rikwiriye kwemerwa rwose, yuko Kristo yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha, ngo arangize aravuga ngo muri abo banyabyaha Yesu yaje gukiza. Ni njye wa mbere, abandi bose baraza bankurikira, muri abo banyabyaha bazanye Yesu ni njye wa mbere. Se turi kumwe ba alo cyazanye Yesu. Mbabwiza ukuri kw'Imana, niba ugitekereza ngo Yesu yaje gucungura isi uracyafite ingorane. Ntabwo Yesu yaje gucungura isi. Iyo niciye mu cumba cyanjye, umutima uzumbwira ngo camanuye Yesu akava mu ijuru, ni njyewe, sinzi wowe, ni njyewe, nije apana babiri yazanywe nanjye gusa, yasize ubumana aje gushaka njye. Apana apana bakuru banjye n'abarumuna banjye simbizi, apana famiye yo kwa data simbizi, yavuye mu ijuru aramanuka asiga icubahiro cye aje gushaka njyewe. Yesu ni umwami. Twozamura amaboko twovuga ngo haleluya. Ntabwo Yesu yaje oya oya, iyo ndimo ndasoma biri kambwira ngo yaje gushaka, yari afite 99 ngo aza gushaka imwe yari yazimiye, umutima uzumbwira ngo ni njyewe. Apana be sinzi wowe, iyo ntama ni njye, iyo ntama ni njye, kuko yari afite 99 haburaga imwe, iyo ngiyi imwe yaburaga ni njye. Si ibyawe simbizi nish Yesu ame niokoa, amenipa utulivu, kwake nina ona raha, ninataka kumusifu. Haleluya, haleluya, imefika bandarini. Haleluya, oh haleluya, jina lake Yesu ni munara. Yesu siku nitakufa, na maisha nitayari, nichukue kwako juu. Tuzamura amaboko. Haleluya! Haleluya! Hainuliwe Yesu! Hainuliwe Yesu! Paulo aravuga ngo icyazanye Yesu yaje gushaka abanyabyaha, kandi muri abo yaje gushaka ni njyewe imbere. Simbizi iby'abandi, ariko uri ku murongo wa mbere wamuzanye ni njyewe. Yasize ibyaha byanjye. Ode masikando langaya. Apana ibya foskoye yaje kuzira ibyaha bya hudumu byaje. Umunsi tuzemera ko ari wowe kuzanye, umuntu wese akajya yishyiraho ko yazanywe nawe, ni njyewe ku murongo wa mbere. Ndanezerewe, ndanezerewe. Yesu yancunguriye ku giti, kandi abohora umutima wanjye. Yeah! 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 Yesu! Yesu! Amen! Amen! Azagaruka tujyaniwe, tugumane imisi yose, kuko yabisezeranye natwe.
azazana azatinda azazanta azazanta azatinda Yesu we azazana azatinda ukoya ukoya ise Aratuhamagara ngo tuzabane nawe mwijuru bimwe mu byago bikomeye by'umukristo ibyago bikomeye by'umukristo ni ukurebera gushobora no kunanirwa mu bandi ibyago bya mbere bikomeye by'umukristo ni igihe urebera gushobora cyangwa kunanirwa ukazubirebera mu bandi niba hari ikintu gikomeye mu bukristo ni ukwireba cyambere mu bukristo ni ukureba wowe gorutunga abandi intoki gorutunga abandi intoki niba hari ibyago bikomeye by'umukristo ni umunsi wageze amaso areba abandi yego yahoze avuga ibintu neza Yesu baramubwiye ngo dore nguyu turamuzanye nguyu twamuzanye dore nguyu si nguyu kandi ntarimo guhakana dore nguyu twamuzanye yemeye dore nguyu ngo arangize buriya nta kindi Yesu yababwiye yarababwiye ngo nimukure amaso kuri we ngo buri muntu wese yirebe nico Yesu yarababwiye arababwira ngo mwebwe erere mufite ntabwo ndimo ndahakana kuya tabikoze ariko nimwe mumukuyeho amaso buri muntu wese asubiza amaso kuri we kila mtu ajione kila mtu ajione kila mtu ajitambue kila mtu angalie yeye usimwangalie mwingine angalia wewe banza ureke kureba abandi mureke tureke gutunga intoki gukizwa ni ukureba wowe gukizwa ni ukutamenya ko Yesu yaziye abandi Yesu yaziye njyewe Yesu yaziye njyewe icyazanye Yesu nari kure imana mu ngoyi ngo ntabwo nari nzi ko nari imboshwe ariko ngo mbohorwa n'amaraso tuzamura icyubahiro cy'imana tubwe cyane ngo haleluya nakoride naga Yesu yazanywe nanjye ubwira umutima wawe ngo Yesu yazanywe nanjye yazanywe nanjye iri jambo ni ryo kwizerwa yuko icakuye Kristo mu ijuru atazanywe na benshi ninje wo ku murongo n'ijuru ku murongo w'imbere ninje wa mbere kubera iki ayo maso yo kureba abandi ko aribo bazanye Yesu ko masava wabikuye hehe ngo ubonye ko Yesu yazanywe n'abandi iyo tuzi kubona ibyaha by'abandi tuba turimo turabwira ngo umurimo wawe Yesu uri kuri we umurimo wawe Yesu dore urimo ama bishop ngewe ntibindeba do kubera niba munyarjaha do murebe uzi kwikuraho umurimo wa Yesu uzi kwikuraho umurimo wa Yesu ukaza uterera ku bandi bizagenda gute ngo twumve ko umurimo wa Yesu turebe iri jambo ni ryo kwizerwa kuko Yesu yavuye mu ijuru kandi mubazanye Yesu ese iyo tuvuze ngo amen tugire kandi haleluya Yesu yazanywe nanjye yego Yesu yazanywe nawe ni njyewe namba wane mubazanye Yesu cya gatatu gusa nabo yacunguye yaraje kugira ngo ase agire isura agire ishusho yabo yaje gucungura iki kintu ndagikunda cyane icyasanye Yesu abaheburayi ibice bibiri umurongo wa 17 abaheburayi ibice bibiri umurongo wa 17 nico cyatumye yarakwiriye gushushanywa na bene se benshi ngo abe umutambyi mukuru w'imbabazi kandi ukiranuka mu by'Imana abe n'impongano y'ibyaha by'abantu ariko nicyo cyatumye yaje yarakwiriye gushushanywa n'abo ngabo yagombaga gucungura kugira ngo abanze Yesu yambaye ubumana yiyambuye ubumana yambara ubumuntu kugira ngo bene muntu babashe gusa na bene Imana kwasomye muri Yohana haravuga ngo umujura ntazanywa n'ikindi ajya azanywa no kwica akazanywa no kwiba akazanywa no kurimbura ariko ngo arangiza aravuga ngo ariko njyeweho
naraje kugira ngo zibone ubugingo kandi ngo ntizibone bukeya ahubwo ngo zibone ubugingo bwinshi icamuzanye kwari ukugira ngo hagire abava mu rupfu mureke mbabwire ijambo ry'Imana ese twavuga ngo amen twongere kandi haleluya hari umugabo w'inshuti yanjye ndabimbwira neza cyane tuzadutekereza ko Yesu yadukuye mu buzima akatuzana mu bundi ntabwo ari byo ntabwo Yesu yadukuye mu buzima ngo tujyane mu bundi buzima oya ndabisubiramo gatatu Yesu ntabwo yaje kudukura mu buzima bumwe ngo tujyane mu bundi buzima oya Yesu yaje kudukura muri cimetière Yesu yaje kudukura muri moruge ngo tujyane mu kubaho ngiye kubisubiramo ntabwo twari turi mu buzima runaka ngo Yesu naza agire ubundi buzima tujyanamo oya Yesu Bibiliya iravuga ngo twari dupfuye ntabwo twari bazima oya ntabwo twari bazima uje utekereza ko wari muzima wari mu buzima runaka Yesu akujyana mu bundi buzima oya wari rusororo wari muri moruge sinzi wari mu gituro warapfuye Yesu ntiyadukuye mu buzima ngo tujyane mu bundi yadukuye mu rupfu atujyana mu bugingo yarashe kugira ngo zibone ubugingo apana bukeya ngo zibone bwinshi icyamuzanye kwari ukugira ngo uve mu rupfu kadusenge dusenge Imana ndagira ngo umurimo wa Yesu ushire ku buzima bwawe ubuzima bwanjye buzahindurwa n'uko umurimo wa Yesu wangizeho imbaraga kuri pasika hano narababwiye ngo impamvu ubuzima bwacu butahindutse n'uko twarekeye gusa Yesu abari upfa impamvu pasika itatugizeho imbaraga n'uko hafuye Yesu gusa kandi hari hakenewe ngo natwe dupfe Bibiliya iravuga ngo ntabwo Yesu yapfuye ngo twebwe tubaho ahubwo Bibiliya iravuga Paulo yageze avuga ngo nafanye nawe ni wowe wenyine wapfuye oya bizatugiraho imbaraga umunsi twemeye umurimo we ukaba kuri twe natwe ntiwumve ko ari Yesu gusa wabikoze niwe wapfuye nanjye ndapfa niwe wahambwe nanjye ndahambwa niwe wasutse nanjye ndazuka niwe wagiye mu ijuru nanjye njyayo ntabwo Yesu yabikoze wenyine dusenga Imana ubwira Imana n'umutima wawe turasengera bibiri hanyuma ubwira Imana ngo mpishurire umurimo wanjye murimo ngomba gukora muri ubu bwami murimo ngomba gukora muri ubu bwami n'uwo maze iminsi ndimo ndakubwira ngo mpampa ariko wambabarira ukamenyesha icyo njyewe nagukorera kuko nitugera mu ijuru ntituzahagerana ibyo Imana yadukoreye tuzahagerana ibyo twayikoreye come on ntabwo tuzagera mu ijuru twikoreye ibyo Imana yadukoreye oya Bibiliya iravuga ngo umuntu wese ngo agende ngo imirimo yabo igire gute ngo igende ibaherekeje ntabwo imirimo ari Imana yakoze kuri twe tuzagenda duherekejwe n'imirimo twebwe twakoreye Imana aho twagereye muri we tumaze kugera muri we twasanze imirimo iyo mirimo niyo tuzafata tukayijyana imbere y'Imana tuyibwire ngo umaze gukora wa murimo nanjye nasanze akazi muri wowe dore nanjye ibyo nakoze yego tuzagerana imbere y'Imana imirimo Imana yadukoreye tuzahagerana imirimo twakoreye Imana tumaze kugera muri we yakoze umurimo wo kutugeza muri we ngo nitugera muri we tubona akazi tubona imirimo iyo mirimo sinibuka no bushize ni Bishop Wazo utubwira ngire ngo yaratubwiye ngo umugabo yagiye gupfa ngo abwire umugore wiwe ngo aramubwira ngo s'il vous plaît amafaranga yanjye mfite kuri konti yose uko angana muzayampambane arwaye arembye we uri kumva mada we amafaranga yanjye yose muyampambane umugore ngo arangize aragenda umugore amagabo amaze gupfa yandika sheke y'amafaranga yose bafite kuri konti ayishira mu isanduku ngaho ga nibura umugabo uzogenda uyabikuze ngiyi sheke ndayikwandikiye uzogenda guje kuyabikuza yarakiranutse kadusenga Imana
Ntabwo tuzagirana imbere y'Imana amafaranga tubitse kuri konti, ariko tuzahagirana umurimo umwe wakoreye Imana. Imirimo ukorera mu isi yose yanditswe mu gitabo, yaba myiza cyangwa mibi, neza kuwerekeza. Ese twavuga ngo amen? Amen. Tuzamura ibiganza tuvuge cyane ngo haleluya. Kubera iki muri ubu bwami? Buriya umushomeri wese agira ibyo aza akora. Buriya amakosa menshi dukora mu bukristo ni ukubera impamvu z'uko turi abashomeri mu bwami bw'Imana. Ariko umunsi tuzagira icyo dukora, ibyaha bizagabanuka. Yego, ibyaha bizagabanuka. Turamutse turi gukubara mu kazi ka Yesu, ntitwobona umwanya wo gutekereza ngo dutekereze ibyaha. Ariko impamvu yuko tubona umwanya munini twaricaye turatuza, tubona umwanya wo gutekereza ibindi bintu. Muri iyi minsi hari ifoto nawe ushyiraho none, nibutse iminsi imwe. Muri 2013 twari ahantu mu Barendire, ahantu mu butayu buhuza Ethiopia na Kenya, iyo ngiyo ruguru, ndeba abakecuru n'ubuzima twari turimo mu butayu butagira amazi, umuntu tuza turara muri za manyata. Iyi ndeshyo yanjye njyewe narazaga amaguru hanze, iki gice nicyo cararaga mu nzu kubera ubugufi bw'inzu, amaguru akarara hanze mu nzoka za sikoropiyo ziba mu micanga. Ndashobora gutekereza, ntiwotekereza ko icyaha kibaho. Nageze ahantu niririrwa igisheke lunch saa sita, igisheke nimugoroba nkarya capati karyama, kirirwa ndimo niruka nka ndimo ndavuga ngo Mana, uyu munsi wampereza umwe agakizwa. Iyo turi mu kazi ka Yesu ntiwobona umwanya wo gutekereza ngo uzokora icapi, byatewe n'ubushomeri twagize mu bwami bw'Imana. Mureke turwane no kureba, tubaze Yesu ngo niko ushaka ko nkura muri ubu bwami. That will keep me busy, nzaba busy kandi sizabona umwanya wo gutekereza. Reka dusengane, ariko ubwira Imana, haguruka dusenge, ubwira Imana ngo menyeshe icyo nakora muri ubu bwami, kuko nibwo tuzagabanya gukora ibi byaha turimo turakora. Niki umbishurire, umbwire, mve muri uru ruzerero rwo kutamenya icyo nkora. Imana y'ukuri komeza kunyobora, urajishe unzira yagukurijusha, mami kuba ndagufite bintera ubwo namagana ese ndabasha kugeza n'uburo Mana y'imbaraga iyo Mana twizera akwiyema Mana wakoze umurimo ukomeye ku buzima bwacu. Uyu mugore wa mwami Yesu umenyeshe cyane icyo umpamagarira gukora muri iki gihe mu bwami bwawe Mana. Imbaraga zawe mwami Yesu. Hallelujah Yesu. Wongere uhishurira ubuzima bwanjye ma. Umaze gukora umurimo wawe, hari uwo wansigiye. Surashaka ko mureke muri ubu bwami bwawe ma. Duhagurutse, abamama barahagaze, imitima yacu irimo kwibaza. Umunsi tuzahinguka imbere yawe. Tuzahagurukana iyihe minyago. Munsi tuzagera imbere yawe, niki tuzakuzanira nk'icyo twagukoreye tumaze kugera muri wowe. Neri de la si de la gloria de venivara da te. Menyesha inzira zawe, menyesha umishurira umurimo wawe. Yesu Kristo mwa, Yesu Kristo mwa,
Yesu Kristo mwa Yesu Kristo mwa Yesu Kristo mwa Yesu Kristo mwa Umurimo wawe Yesu ugira imbaraga ku buzima bwa buri wese ntabwo waje kubw'abandi ahubwo waje kubwanje he amaso yagiye kureba abandi mwami Yesu muri abo waje gucungura ni njyewe w'imbere ni njyewe wa mbere waje gucungura ma muwo waje gupfira intama imwe waje gushaka ni njye waje gushaka intama waje gushaka ninje wasize ibyaha bya huduma ninje waje gushaka ma umurimo wawe nugira imbaraga ku buzima bwanjye icyo wakoze Yesu mwana w'Imana kigira agaciro ku buzima bwanjye Leda de bandela gloria sirmegash. Ubuzima bwanjye buzuke. Ubuzima bwanjye buhemburwe n'ubwawe. Ubuzima bwanjye bubeshweho n'ubwawe. Erekeza ijambo rya. Mwuka wera w'Imana. Mwuka wera w'Imana. Uhishure. Uhishure umurimo wawe ku buzima bwacu. Uhishure umurimo wawe. Uhishure Nami Yesu, uishure. Hallelujah, Yesu. Uri imbaraga zacu Yesu. Kandi iyo tugufite nitwifuza undi murengezi. Kuguhanga amaso iteka bizankiza intege nke. Kuguhanga amaso iteka bizankiza intege nke. Urakoze Yesu. Hallelujah.